nta makuru akomeye kandi tugiye kwibandaho mu buryo burambuye uraza kumva ugatungurwa mu buryo bukomeye bari mwamenye impamvu ingabo za FDLR zakozwaga hasi hejuru mu buryo bukomeye nyuma yuko zanze kwihuza mu mutwe wiswe P5 ngo zarwanye ubutegetsi bw'u Rwanda aho mu butaka bw'urasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo abo bose bakerekezwa mu gihugu cy'u Burundi bakazaba bayobowe na Kayumba Nyamwasa Rusesa bagina nawe ari ku ruhembe mu buryo bukomeye ibitero bigategurwa mu banga rikomeye yewe bikaza neza neza bugahindura ubutegetsi bwa Kigali gufunga umutwe kwa Generali Omega na Iradukunda Pacifique wa FDLR byatumye neza neza biteza ubwega mu gitwizinyeshamba ndetse ngo afatwa icyemezo cy'uko abahibu ndetse n'abafades bakataka aba FDLR bakumvisha neza ko nabo batahirwa mu gihe batakurikiza amategeko avuye Kinshasa mu buryo bukomeye ariko nano ntibasanga FDLR neza neza yaracengeye bya nyabyo etse ngo ifunze ukwasi mu buryo bukomeye kubyaragoranye kugeza ku rwego rwa nyuma yewe aha uyanze kuba yajoininga iyi mitwe yitwaje intwaro yiswe P5 ubanga rikomeye turaje tubigarukeho uraza kubyumva utungurwe mu buryo bukomeye General Neva etse na mugenzi we Felix Antoine Tshisekedi barifuriza igihugu cy'u Rwanda kugigoteramo hagati bakagiha ikigwa bise somo ariko nano yuzuye mu bikorwa by'ubuheza nguni by'ubwicanyi karabutaka barimo gutegura mu buryo bukomeye byose byose bikomeje kugaragara turaze tubirebere hamwe mu nkuru zikomeye twa gutegure muri aka kanya sibyo gusa ariko nonone ku rundi ruhande igisirikare cya FDC cyatangajwe neza ko cyagose ibirindiro bya Bwiramana aho no muri Kanyabayonga bivugwa neza ko hagotswe n'abasirikare ba SADC aho hose ngo babuze abibacira no bamira yewe inozi z'abatondagiye bya nyabyo turaje tubigarukeho by'iyo operation na special force ziri kumvikana ziri kurwana bundi busha ziri kuboneka bwa mbere mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo yewe buzihurije hamwe nazo zikaba zifite ikintu cyiswe operation karabutaka zirimo gukorwa ye muri bya bitero bishya byagabwiye ku gisirikare cya M23 muri ubutaka bwa Kongo. Kuna none tugaruke mu kibaya cya Nyiragongo hakomeje kuvuza induru ikintu cyiswe ibisasu byinshi umunsi ku munsi mu masaha y'urukerera nibwo imiriro yakaga mu kirere yewe aha hantu hateye ubwoba mu buryo bukomeye aba FDLR bariyo ndetse n'abazarendo bakomeje gukoza hasi M23 yewe kwisubiza kano gace byo bisa nk'aho birimo kugorana mu buryo bukomeye na update zigezweho zitandukanye turaje tuzigugezeho mu makuru akomeye kongeye kubatumira abakunzi bakadasoka mu bice muherereyemo byose mwongere muze duhurira hamwe kuri uyu murongo umugore w'amakuru agezweho mukande like subscribe umunsi gato y'ivideo tujye tubanamo inkuru zigezweho umunsi ku munsi tubahaye ikaze. Abenshi bibajije impamvu igisirikare cya FDLR mu gihe cyahaye community n'ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ese ukuntu byabitunguranye ukuntu baba bari gukoza hasi hejuru bana barwanyi ku ruhande rumwe bikavugwa neza ko abasirikare batiri gukoza hasi hejuru ku mpamvu yuko igisirikare cya RDF mu masezerano bumvikanyemo yewe ngibi byari mu rwego rwo kugira ngo bahane izi nyeshama zanze kumvira amategeko y'i Kinshasa kubera ko ngo zanze kwihuza na Kayumba Nyamwasa ndetse na Rusesa bagina ngo bahurire umutwe wa P5 ku mpamvu zitandukanye aba FDLR bagiye babwira ubutegetsi bwa Kinshasa ariko nanone bakaza kwanga neza neza kubyizera kugendanye n'ibyo bababwiraga kuko ngo babwiraga ikigo kitambwe wari wahawe iyi misiyo ko batihuza n'inyeshyamba za P5 ziyowe na Kayumba Nyamwasa wahoze kera abakoza hasi hejuru ari muri RDF muri operasiyo zitandukanye zagiye zikorerwa muri ubutaka bwa Kongo yewe ngibi ngo si babikozwa ku rundi ruhande aha baba babonye ikintu cyiswe intambara rutura ko nabyo byashoboka bari basoza mu buryo bukomeye ibyo byose bikaza gukorwa ndetse ngo igoma kumvikana isasu yewe aha ba FDLR ngo batangira kwirukanga
yewe abandi bihagararaho barasana n'igisirikare cya FARDC byanyabyo ariko nanone bikavugwa neza ko barimo kumvikana mu buryo bukomeye ariko nanone bikavugwa neza ko kiko kitambwe n'undi musirikare boneza ko wabigize mu ruhare baba bafunzwe ku rwego rwo kugira ngo babacisha akanya uruhande rumwe byo byose biri kumvikana mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ariko nanone operasiyo zitandukanye zitegura ibi bitero by'ubuheza nguni bivugwa neza ko birimo guhubera mu gihugu cy'u Burundi mu banga rikomeye cyane bashaka guhuza imirwa itandukanye yewe FRN FDLR ndetse na P5 bikihuriza hamwe ewe ngashinga n'ibindi imitwe ngikomeye cyane zose zose bakazi hurize muri P5 ngo bikazarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda mu buryo bukomeye ibyo byose bikomeje kumvikana ku mirongo y'imbere ku rugamba mu gihe intambara ya Repubulika Demokarasi ya Kongo itahagarara izateza ikintu kiswe mu karere indi ntambara igaturikana benshi mu buryo bukomeye nkuko basesenguza umunsi ku munsi bigarukaho bakabyita ibya bindi bikomeje kuvugwa yewe ku ubutegetsi bwa Kinshasa bwo bagegereje umutima urwango n'igihugu cy'u Burundi bafite igihugu cy'u Rwanda byo na kasa mu rwe sigari cya FDC FDNBB nako kibigaragaza ku mirongo y'imbere ku rugamba aba M23 ngo bafatwa nk'aba RDF wari muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ariko nanone nuko ngo intambara igikomeje muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo muri Kanyabayonga ingabo za FDC ndetse n'igisirikare cya SADC zatangajwe neza ko hose hose hagoswe yewe aba M23 ngo nanuwibeshe ngasoke kuko ngo yahita turiswa byanyabyo abo bose ngo bashaka bafatiraho muri Kanyabayonga nanumwe ubacitse mu buryo bukomeye azenguzwe imbunda zikomeye cyane ziremereye zazindi zapanza zose zageze muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo bivugwa neza ko indege zigezweho nazo zakikoze ibicu izo mu bwoko bw'amajet S35 CH4 nazo ngo ziraregeye byanyabyo nazo ngo ziritegura imirupo ku karundura muri ako gace sikare cya SADC cyaburiye aba M23 mu bice ziherereyemo hose ko ubu bitero bya nyabyo iki gisirikare ariho byatangira mu muriro karabutaka zirimo kwatakwa hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo mu buryo bukomeye bikomeje kumvikana ku mirongo y'imbere ku rugamba ni nakubwira mana byatangajwe neza ko aba special force b'igisirikare cya FARDC bahazengurutse bya nyabyo bahazengurutse ibiturika yewe imbunda nini n'intoya izindi bazishyira ku misozi zose zose ngo ziri kureba muri ibi birindiro ngo bashaka na mu M23 uba muri aka gace mu buryo bukomeye ndetse ngo n'imisozi bivugwa neza ko yaturukamo abasirikare ba M23 baje gutanga umusada yose yafunzwe imihanda byose nuko ingabo za SADC zirimo zirimo kugenzura karugu kandi aba M23 basa nkaho bagotewe hagati mu buryo bukomeye ibyo byose birimo kumvikana ko birimo guteza ubwoba bukomeye mu bwicinyi budasanzwe izi ngabo za SADC n'ubundi zikorera aba M23 kugeza abafatirijeho mu buryo bukomeye wagira ngo ziba ziri kwihimura mu bundi buryo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande inako Felix Antoine Tshisekedi afite ikiswe ibiganiro bikomeye cyane na mugenzi we Paul Kagame ngo bazahurira mu nama y'abavugurura ururimi rw'Igifaransa ibyo byose birateganyijwe neza ko nibura ngo byazagira icyo bitanga mu buryo bukomeye ko Felix Antoine Tshisekedi yabaye ibamba yanze kuganira bya nyabyo M23 kuko ngo izi nyeshyamba ngo nayaganira nazo ahubwo azaganira n'igihugu cy'u Rwanda yewe ngo yihurire na mugenzi we amubaze impamvu arimo guhonyora uburenganzira bwa muntu hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ngiyo bahuye maso ku maso ngo najya hakana iyo na bamwe mu magambo akarishye vuga neza ko yavuzwe na Felix Antoine Tshisekedi ndetse akanayasubiramo mu buryo bukomeye byose birumvikana mu mutekano usibye gusa ariko nanone ku rundi ruhande nuko ngo Emmanuel Macron w'ubwe ashobora kuzabihuriza mu buryo umwe cyangwa ubundi ibyo nabyo birimo gutanga icyizere mu buryo bukomeye kw'intambara nibura yacuba hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo akaba ariyo
isa nkaho ari step ya nyuma. Ibyo byose mu gihe bitabaye intambara yo muraje mu yumva iturike mu buryo bukomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande nibyo updates zigezweho kuri foro z'urugamba twongeye kwinjira mu mirimo karundura tukomeje kumvikana muri ubutaka bw'urasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Makuru agezweho muri aka kanya haremeza neza ko sake ya ntambara mwumvishe neza ikomeje gusakirana aba M23 n'abazarendo haha neza neza byongeye guhindura isura noneho muri iki gicamunsi soko 35 kuzagasha mu buryo bukomeye umwanza akomeje kujya mu gahinda soko 57 yongeye kuboneka mu kirere mu buryo bukomeye byose byose birimo gutigisa bikomeye cyane raporo y'ingenzi turayifite mwese muzi sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Joseph Kabila bivugwa neza ko yari mu gipimo neza neza cy'urupfu aho akaba yacitse urupfu mu buryo bukomeye iby'iyi operasiyo yakozwe n'abasirikare bihariye ba GR hano muri ubutaka bwa Congo. Turaje nayo tuyigarukeho nyuma y'ibikorwa bihambaye cyane yagaragayemo byo gufasha M23 ibyo byose turabifite neza mu makuru y'ingenzi. Si ibyo gusa ambushi zirimo kuvuza ubuhuha mu bice bitandukanye za Nyiragongo y'urugamba rwabaye imberenge. Ese Perezida Félix Antoine Tshisekedi yatangaje amagambo akomeye abwira bagenzi be barimo kurwanya hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo agaruka kuri nyakubahwa Perezida Repubulika Rwanda Paul Kagame. Ibyo byose turaje tubabwira muri izi nkuru zose zikubiye hamwe umutekano politiki na diplomasi. Twongeye kubatumira bakunzi bakadasohoka mu bice muherereyemo byose mwongere muze duhurire hamwe kuri iyi page zirambura imwe ku yindi tudaca ku ruhande. Mwibuka kudushyigikira mukanda like subscribe umunsi gatoye video tujye tubana mu nkuru zigezweho umunsi ku munsi twayikaze. Nibyo koko ahagana saa moya niho imiripuko karundura yumvikanaga mu muhanda uvuye Goma ujya Sake. Aba M23 baba bivanze muri bitero bikomeye cyane bivugwa neza ko byagagabwa ku basirikare b'abazarendo ariko ibyo byose bikaba byamenyekanye neza ko Repubulika Demokarasi ya Kongo kwari ukujisha mu buryo bukomeye cyane. M23 ngibira porofise yewe bashaka kwinjira muri iyo mirwano mu buryo bukomeye ariko nano ubusumbirizwa cyane kw'iki gisirikare cy'abazarendo bari bivanze n'aba M23 byaje kuvumburwa mu buryo bukomeye nk'agatego gakomeye. Ubundi ngo abazarendo bari abasirikare benshi cyane batojwe mu buryo budasanzwe bakatana ba M23 bararwana ivumbi ratumuka imigeri n'ibikoresho bya gakondo bijya mu kazi gakomeye cyane muri iyo operasiyo iba yivanzemo abakomando b'igisirikare cya SADC ahanini baturutse muri Tanzania. Yewe aha barwanye kiratuba bya nyabyo aho ni mu muhanda uva Sake ujya Goma mu buryo bukomeye. Abaye mu 23 bahababarijwe abarenga 80 bose byabaruwe neza ko baguye muri iyo mirwano ndetse ngo aha amafusa arimo gucicikana inkomere ni nyinshi ku bwinshi abasirikare ba FARDC barimo kubatundira mu bifuso baberekeza neza neza aho muri Goma mu bitaro mu bikomeye bakomeze gukurikiranwa kantu kandi yewe uri buze no kurokoka sinzi neza niba ari buze kubaho kuko aha habereye urugamba rw'injyana muntu mu buryo bukomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ambushi nazo zavuzaga ubuhuha mu bice cya Nyiragongo mu kibaya neza neza muri iryo shamba. M23 yashatse guporofita muri ka kavuyo ngo aba FDLR ngo barimo kugenda ari mu mwuka mubi hagati y'abazarendo ngaha bisa nk'aho babyirengagije ubundi bagucucumira aba M23 ivumbiratumuka naho abakomando mu biti bahita bipanga neza neza. Aha yari byemejwe neza ko M23 iri buze kuhakura akantu mu buryo bukomeye iprofiti muri ayo makimbirane akomeye ariko biza kuyabana imberenge mu buryo bukomeye. Aba bazarendo bakubise izi ngabo za M23 basubira inyuma batumva batanabona ariko ikintu cyiswe imitego yavuzaga ubuhuha mini zaturikanaga umwe ku wundi. Ibyo ngaho bidahagije hafatirwa icyiswe matekwa bivugwa neza ko bafashe abasirikare ba M23 ndetse bafatira imbunda 21 yewe bivugwa neza ko harimo CMG, RPG, AK-47, karakara n'ibindi bikoresho bigezweho ku mirongo imbere ku rugamba.
ariko nanone hanumvikanye igisa na mashini gani imbundi itaramenyekana ubu bwoko bwa yarashe M23 hafi saha yose. Imbunda ivuga neza ko yari yakwikijweho ibyatsi mu buryo bukomeye ijyanwa ku musozi wari strategike ubundi imirwano igitangira ibaye nk'aho igiye icika intege M23 mu bakubise ikintu kizwi ku mifiririzo y'amasasu wabonaga ko irasa mu birometero birebire mu buryo bukomeye hafi 7 ndetse n'8 kuko amakuru abyembeza abanyamakuru bamwe bivugwa neza ko bafite undercover ku mirongo imbere ku rugamba aba bacungira akantu kandi hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Congo yavuze neza ko ibi bitero bihambaye cyane M23 iri kugerageza gutera igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Congo biri gutuma neza neza nabo bibakoramo akazi mu buryo bukomeye ndetse ngo gutakara ko basirikare benshi ba M23 bikomeje kwiyongera nyuma y'uko Repubulika Demokarasi ya Congo ipanze urugamba rushya bigasa nk'aho baje mu rindi sura mu buryo bukomeye. Ku bigendanye na misiyo z'ingenzi mu mazi iminsi mwumva zibasaga successful ku mirongo imbere ku rugamba ingabo za FDC n'ihuriro ryabo ikwalisiyo zose zimaze iminsi zitsinda umunsi ku munsi ariko nanone bikavugwa neza ko hari itegeko ryavuye Kinshasa mu banga rikomeye rikaburira bwana Chiko Chitambwe uri waratumwe mu bikorwa byose byo gutuma ingabo za FDLR nguziva muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Congo amuha warning ngabireke ndetse ngo ibyo byo kumvikanisha umwe w'abasirikare ba Repubulika Demokarasi ya Congo barwana ku ruhande rumwe batangiye gucikamo ibice bose ngo bagire ibishoboka byose babahuze ubundi ngo bakubita umwanzi mu buryo bukomeye. Ibyo byose bikavugwa ku rundi ruhande bavuga andi makuru avuga neza ko Felix Antoine Tshisekedi ndetse na mugenzi we Paul Kagame mu banga rikomeye baba bagiye guhuzwa na Emmanuel Macron mu biganiro bivugwa neza ko biteganyijwe. Nta makuru avuga neza ko France V Cantre yafatirije neza ikandika article ikomeye cyane ivuga neza ko ese mugenzi wa Perezida Felix Antoine Tshisekedi ariwe Paul Kagame yaba yemeye ibiganiro uburyo ngo ubu amahoro yahinda mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Congo. Yewe aha banditse bati Perezida Macron agiye kongera guhuza Kagame na Tshisekedi. Yewe foro z'urugamba zose zumvikanaga mibiko bisa nk'ibikomeye. Felix Antoine Tshisekedi yamaze iminsi yitegura mu buryo bukomeye byagaragaza neza ko umwuka w'intambara uri hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Demokarasi ya Congo biraza guteza ubwega mu buryo bukomeye. Abakuru b'ibihugu bombi bazitabire inama ya 19 y'umuryango mpuzamahanga w'ibihugu bikoresha igifaransa ari byo bita la francophonie. Ibyo byose bikavugwa neza ko ariho imipango yose yabiteganyijwe neza kuzahuza abo bagabo bombi bakaganira yewe agahenge nibura kakaboneka muri imirwano ikomeye. Ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Congo byatumye umubano w'igihugu cy'u Rwanda uzamba. Icyo rero ibyo bibazo birimo mu byo makoro ngazagarukaho muri iyo nama rukokoma iteganyijwe muri izo tariki. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande bwana Facibeto nta mikino agifitanye n'abavuga neza ko yewe ngo bazamufatana na kino gihugu ndetse ngo bagakuraho ubutegetsi bw'Ikinshasa bivuga neza ko ngo nta kintu amaze n'ibindi. Aha umwe mu bakomeye hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Congo ndetse wanabayeho perezida w'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Congo yewe bivugwa neza ko ari mu ba mbere bashyigikiye iterabwoba muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Congo umutwe M23 kuri foro z'urugamba. Ibi bikaba byemezwa neza ko bamuhishije mu bipimo mu buryo bukomeye bamwe mu bakomando bihariye barinda umukuru w'igihugu bise GR bakaba bari bamufatirijeho bya nyabyo ariko ngakarusimbuka. Na n'ubu bikaba bitaratangazwa neza ko yaba yaguye muri ibyo bise imirwano makuru arimo kunugwanugwa ndetse y'ubutasi aremeza neza ko ameze nabi mu buryo bukomeye ngaho yari yaragiye. Amakuru yose turimo kuyakusanya akantu ku kandi aho neza neza byababanye imberenge mu buryo bukomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande amagambo yashize ivuga neza neza igoma aha mu mujyi mukuru rwagati abamotari babaye amamotari kuko ngo
abaturage bamwe na bamwe n'abarimo kwizera neza niba umutwaye umuntu atari umusirikare. Yewe ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC ngo nuko bakibaza bati ese irondo ryaba ryarivanze n'ibisambo mu buryo bukomeye. Ibyo byose bikomeje guteza umutekano muke muri uyu mujyi mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru, birimo ubujura n'ubwicanyi budasanzwe burimo guhonyora uburenganzira bwa muntu munsi ku munsi, saha ku isaha n'umunota ku munota. Dore ko raporo ya Human Rights igaragaza neza ko